murakoze. Twatuma kwivuga ingendo hagati y'intara zitandukanye, hagati y'intara n'umujyi wa Kigali hamwe na moto zitwara abagenzi byagombaga gusubukurwa kuri uyu wa mbere, ariko byongeye gusubikwa. Ese impamvu ni iyi? Murakoze. Nibyo, izo ngendo zasubitswe kubera nkuko twabivuze mu cyumweru gishize, mbere yuko ibyemezo bishyirwa mu bikorwa nkuko byari byatangajwe mu nama ishize y'abaminisitiri. Twakoze ubushakashatsi mu matsinda atandukanye yakunze kujya agaragaramo abantu bafite ubwandu bwa COVID-19, bityo rero ubushakashatsi ibisubizo byaje kuvamo nuko n'insesengura twakoze haragaragara ko hari ikibazo cy'ubwandu mu bantu bamwe batandukanye, harimo abagenzi baturuka hanze. Niyo mpamvu ejo twatangaje abantu 11 bagaragaye ubwandu bwa COVID-19. Hari abava mu turere n'abiko mu karere kacu mu bihugu duturanye, hari n'abavuye hanze baturutse kure mu bihugu bitandukanye. Bituma rero cyane cyane ku barwayi bagaragaye mu karere ka Rusizi, bituma hafatwa ingamba zo kugira ngo ingendo hagati y'intara ndetse n'ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara na za moto, ingendo abamotari batwara abantu, ibyo byose bisubikwa kugira ngo tubanze tunoze neza icyo amakuru yadutangarije, kugira ngo hafatwe n'ingamba zatuma turinda ubuzima bw'abanyarwanda kugira ngo icyorezo kidakwira kizaho kiri kijyana mu tundi turere. Muvuze ko mu karere ka Rusizi mu burengerazuba bw'igihugu hagaragaye ubu bwandu, ni ku bantu bangahe se? Nta mpungenge kuzabaza, ariko baba bafite abantu bahuye nabo bandi benshi, niba bari bamaze igihe kinini bagaragara mu baturage cyangwa batembera mu baturage bisanzwe hataramenyekana ko bafite ubwandu. Ni abantu batanu bagaragaye muri kariya karere nk'abarwayi bashyashya, ni abantu bakora ibikorwa by'ubucuruzi, hari n'abatwara imodoka zitwara ibicuruzwa bijya muri Kongo, hari mu karere ka Bukavu cyangwa se muri Bukavu, hanyuma n'umumotari umwe watwaraga ibintu bisanzwe byari byemewe ya COVID, nyine amabwiriza yari yaratanzwe ku bantu batwara ibintu byangombwa no gusa badatwara abantu bavuga amagare. Abo bantu rero barazwi ndetse dufite amakuru yose ahagije bahuye nabo, uburyo tukiyanoza ngo turebe niba nta muri bo nta wanduye. Birumvikana rero igihe tukishaka kumenya neza amakuru yimbitse uko icyo kibazo gihagaze muri mu karere ka Rusizi gahahirana n'utundi turere, ndetse iyo hafatwa n'icyemezo cyo kugira ngo ingendo zikomeze, urumva yuko hari kuba abantu bari kuva Rusizi bakaza mu zindi ntara, mu gihe tutari twabinoza ntabwo byaba bikwiriye ko twemera ibyo bintu byabo. Muri ubwo bushakashatsi mwakoze bwagize ibyo bwerekana, nyine murabisesengura musanga ko izi ngendo zikomeza zigasubikwa, ni mu karere ka Rusizi gusa, nta handi hantu mu ntara hagaragara ubu bwandu? Mu by'ukuri ahandi hose nta kibazo gihari, dufite uriya murongo cyangwa pito za koridoro, ari abinjira mu gihugu baraba abashoferi batwara kamyo za rukururana baturuka mu bihugu duturanye. Ubu ni itsinda tuzi, tumaze iminsi hafi ukwezi kose dukurikirana, no muri aba barwayi 11 twatangaje hari abarimo, nta kibazo bari baduteye, nagituma nubwo twari tumaze ukwezi tuzi ko nkawe ugenda tubona babiri batatu ku munsi, ibyemezo byo byari kuzakomeza iyo hataza kuba iki kintu cyo kugira ngo tubone hari abarwayi muri Rusizi batanu. Bigaragara ko hari ikibazo gihari mu buhahirane hagati yacu n'umujyi wa Bukavu, ariko tugomba kubinoza kugira ngo nk'uko twabinogeje ku ruhande rw'ibihugu duturanye byo mu burasirazuba, turashaka no kunoza ubuhahirane bwacu hagati y'u Rwanda na Kongo, nk'uko byatangiye mu cyumweru gishize ku mwanya w'inama n'inama yakozwe kugira ngo tumenye neza ubuhahirane rugakorwa nta gufata risiki yo kugira ngo abanyarwanda bandure. Minisita, aho mu karere ka Rusizi muvuze ko hagaragaye abantu batanu bandikiye icyorezo cya COVID-19, ku wa gatandatu
hari uwitabye Imana, ibi ntago byatera ubwoba cyangwa impungenge abanyarwanda, ni kimwe mwabivuga? Kuri igihe umuntu apfuye ni ikibazo birumvikana, gusa urwego rwo kwirinda iki cyorezo iyo tubashije kumenya ngo umuntu arapfuye birumvikana, yanduye ate, yahuye nande, uwo muntu yarapfuye yari yakoraga umwuga wo gutwara ziriya kamyo, yaraturutse mu gihugu cy'abaturanyi akigera mu gihugu twamwakiriye ku mupaka, afite ibimenyetso turamukurikirana, amahirwe make yagize nuko yaje gupfa, ariko nakwemeza ko ntabwo yigeze ahura n'abaturage muri rusange, ntaho yahuye na bo uretse kumwakira ku mupaka n'ababizobereye biteguye kwakira umuntu ushobora kuba anarwaye, bafite kuba bambaye ibyo, nta mpungenge ku bijyanye no kwanduza abo yaba yarahuye na bo mu bakozi bacu. Kugeza igihe rero tumugerezeho tumuvugira, ariko bikanga bikananirana aza kwita Imana. Ubwo rero navuga ko ni ikibazo ko yapfuye, ariko mu bijyanye n'ikwirakwizwa ry'indwara ntaho yahuriye n'abaturage, ibyo byatera impungenge zindi zidasanzwe. Ikibazo kiri kuri rwa Rwanda rwa Rusizi, dushaka kugira ngo dutunganye neza cyangwa se tukinoze neza, ubu hari impuguke zizinduka zigenda kunganira impuguke zisanzwe zihariya mu bikorwa byo kumenya ngo uwanduye abayahuye n'abandi sibo bahuye n'abandi, turabitunganya nk'uko mu minsi yashize mu bazi twize kugira abantu barwaye muri Gicumbi, nabo twarabitunganyije abari banduye turabamenya turavana muri kominote hanyuma tubitaho, nta kindi kibazo cyakomeje nk'uko mubizi, nta kibazo kiri Gicumbi uyu munsi wanabona ku gitegi. N'ahandi rero nivuga ko tugiye kubikora, ekipe zose zatangiye akazi ari ekipe ziri Rusizi nizo tugiye kubahereza kugira ngo zibunganire. Nibaza ko nta mpungenge zindi zidasanzwe abanyarwanda barakwiye kugira, gusa navuga yuko icyorezo cyo kiracyahari mu gihugu no mu karere, cyane cyane mu karere, niho tukibaza ko tugomba gushyiramo ingufu mu buhahirane bwacu n'ibihugu duturanye kugira ngo tudafata risike zidasanzwe zo kugira ngo indwara ize mu gihugu. Dusoza, ni ubuhe butumwa muha abaturarwanda muri rusange? Ubutumwa ni uko nari mbivuze mu kanya, indwara ya COVID ni indwara igumya gutungurana, ifite ukuntu yandura, ashobora kuza nta bimenyetso nta kimenyetso na kimwe afite, nyamara afite ubwandu. Rero abanyarwanda bagomba kuzirikana ingamba amabwiriza bahawe kuva iyo ndwara ikiza mu gihugu, umuntu ku giti cye kwirinda, akaraba akoresheje amazi n'isabune cyangwa se n'imiti yabugenewe, akirinda yambara agapfukamunwa, akirinda ingendo zitari ngombwa, guhura n'abantu bitari ngombwa, akirinda urujya n'uruza bitari ngombwa, cyane cyane nk'ahantu hagaragaye ko hari imibare iri kwiyongera. Aho ni umuntu ku giti cye no mu baturage muri rusange, nta makoraniro ya ngombwa akenewe rwose, banakwiye kuyirinda, ubundi tukubahiriza izindi ngamba zose zihari zo kurwanya indwara, kuko aho abantu babyitwayemo neza indwara ntabwo ikomeza. Ibyo rwose abantu bamaze kubisobanukirwa, nuko nari maze gutanga urugero rwa Byumba n'ahandi bigeze kugaragara, umuntu umwe indwara yamubonetse mu karere ka Huye no muri Musanze, bigeze kubanisha kugira ngo abantu babwire ko iyo dushyize mu bikorwa amabwiriza mu minsi mike cyane ikibazo cyo gutumwa nyuma ku karere, numva ari byo naba mvuze. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije, tubashimire cyane mu birebana n'ubwo bwandu bushya mu karere ka Rusizi. Martin, abantu batandatu batanu babonetse.